ubuzima bwiza turabushaka, ubuzima bwiza turabukeneye, ubuzima bwiza bushengererwe, ubuzima bwiza bushakishwe, nibushakishwe budashwanyagujwe, burindwe gushakirwa amanjwe, ubuzima bwiza bushwekurirwe, ubuzima bwiza burasigasirwa, ubuzima bwacu bwisesagurwa nibusagambe bubikambere, nibusukurwe busukirwa, ntibuseserwe n'ibisumizi, nibusigasirwe nk'umurinzi, busukurwe nko ku ruhimbi, burindwe inkeko iva mu mungu. Ubuzima buzire kuzenzahazwa, ubuzima bwacu burindwa amatsa, ntibuzenzahazwe n'ibyonnyi, ibibucinyiza bikabucoca, nibyirindwe bicurirwa inkumbi. Yewe muntu unyumva, ari umukuru ndetse n'umuto, ko wahawe ubuzima n'Imana, ukaba ushaka kubutura ikara, waretse ukabutura Imana. Reka ubupfapfa n'ubupfayongo, reka gupfa uhagaze ngo wipfobye, reka gupfakara ku mutima upfuka, ngo upfusheraho utazi urupfiro, upfurika amagaruho ibyonnyi urwaho. Barabuza ubusambanyi uti simba ikangwa, barabuza ubusinzi uti sinsuherewe, ubusugi bwawe ukabushora isayo. Bagushukisha amafaranga n'utundi tuntu bakubeshya, umubiri wawe ukaba ubwishyu, watoye ingendo y'ubupfapfa, ahadatinze urazira bombo. Ntizagutinya ngo uri mwiza, ubwo bwiza uratabuza biyende, ntizagutinya ngo urabyibushye, niyagusesera uzapfa ushonga, amasusura atazabiseseme. Utwara ngo utwa warateretse, agapira hejuru y'umukondo, akajipo ngako ni impenure, urireba ukabona usa n'izuba, kandi warabaye ikibuga. Abagabo nabo si shyashya, simba ninira kuko mbazi, kuko akarimi kanyu nkazi, nimujya mubura utwo mwivugisha, bamwe mubungana kabutindi. Ngo amafaranga afite ni menshi, umukobwa ashaka sinamubura, natemberanye n'inshuti yanjye, sinaryama ngo sinzire, kandi utemberana agakoko. Ngo ndaguhiruta ndagukunda, ngo iki naguha bagukunda, ngo urukundo rw'umukobwa ruba munsi y'umukondo, umupfapfa akiyumva muri hoteli. Ntanabanze ngo ashishose, dore ko benshi nta byumvo, batagira n'inyurabwenge, ngo nibagera nk'aha babe benge, kuko baba bumva ari abacurabwenge. Ubwo icyaha kikabacura inkumbi, kikabacisha icuraburindi, abagabo kikabacuza ubugabo, ubukana bwacyo ni nk'ikigembe, umuheto wacyo ushegesha umuryango. Bashiki banjye nkunda cyane, iyi migani si y'urukundo, nibashora mu mucezo, ikabatibikana mu muhezo, mukahavana ingo bitaraza. Abahungu burya murambabaza, iyo umurebye ubona ari mwiza, mugapimisha ubwandi ijisho rikababwira ko nta gishegesha, ntimuzi ko ijisho ari miryezi. Hari n'abakurikiza imico ya kera, ndetse n'ubu waciye ibintu, ngo gutanga kisi ni ubutwari, ngo gutanga avansi ni ugusagamba, ubwo urukundo rugasizara. Reka da, icyago nikimara kugusanga, uzisanga mu rwabayanga, ntuzifuza n'uwagusanga, kuko wijugunye mu manga, n'Imana izagutesha ikanga. Uzarya inkuna ndetse n'inkonda, uzazinga inkovu kokoke, uzasiga isi usezera iwanyu, bazasigara basuherewe, ubacyucyuye imbyeyi zabo. Umva nawe mucutse umumpe, ucurika inshuke ukazicuza, ngo usabe ucebure ku bucucu, rwanya icyago cyimurwaho, ubuzima bwiza buba intero. Ubuzima bwiza ntibunamba, nituburwaneho tubuhe impamba, tubucigatire bwoye kuzamba, turwanye ibyonnyi bwoye kurumba, turwanye ibyasha bitabunomba. Iyi nganzi isukirwa ihorana impamba, maze izi ngamba bikeye kuzamba. Yari umusizi uhimbaye n'uruhongore, rwaharazwe impundazo yo kuruhunda amahunda atoshye agahimbara buri wese. Umuhanzi uhanganye n'ibihuga bihuha umuhengeri uhungabanya uruhongore nkarinda guhagarika icyo cyo gihabanye. Umusizi usiga mu isigo ngasiga inganza abatuye isi bagasusuruka bagasagamba bagasingiza. Umusizi wo mu butema butakwa amateri mato, Sabimana Bucece Dominique.